Ibintu umva, rekura bene wanyu. Kangugurira akantu. Rekura bene wanyu. Kangugurira akantu mwana. Ubundi Nari nibeshye mwana. Nari nibeshye mwana. Nari nibeshye. Kangugurira akantu. Ushinzwe iki? Ushinzwe Jewe hano muri iki ushinzwe iki? Oya, njyewe ndi ingegera y'inaha i Kigali. Uri ingegera. Yego. Vuga ngo ndi ingegera. Oya da, ndi ingegera. Urabivuga ntabyo uvuga. Ndi ingegera. Ndi ingegera. None kubikishawe maze kubyimba se? Oya da. Ako gatuza ka urumva, ha? Urumva ka maze kubyimba. Kangugurira akantu. Kangugurira akantu. Kangugurira akantu. Kangugurira akantu. Urumva agatuza ka byimba. Ndi ingegera. Agatuza ka byimba. Ndi ingegera mwa. Buryo ugenda uhagarika abantu bose. Oya da. Reka ngugurire bombo y'ijana. Yobona ndaka bebe ngiye ugurira bombo. Biswi. Biswi ngiye. Yawurute. Irindazi. Uri kavukire cyangwa subiza. Oya da. Kavukire umuhigi uri aho ngaho. Oya njye ndi ingegera y'inanga. None wambonaga mwiki? Like urumva. Ujya kumpagarika we. Menya byakazi. Wambonaga mwiki sha ujya kumpagarika. Mwanyijije mwa bantu. Hano hari mama wawe uhari. Amase shaho mwana. Isura uri kuyireba, ndeba neza. Oya da. Uretse ndeba neza. We ngurira akantu mwana. Isura uri kuyireba. Ndeba neza. Uri kundeba. Ako sha. Urasaze se? No. Okay. Reka itonde maze nkubwire. Reka ngugurire icyayi. Itonde. Oya nta cyayi shaka. Itonde maze nkubwire. Bibe ubwa mbere n'ubwaki? Oya da ntabwo ubwa mbere n'ubwaki. Ubwa mbere n'ubwa nyuma. Ugira gute? Nsuzugura abantu mbonye bose mu muhanda ra. Mbasuzugura ngo nigize ngo umuntu wa danje. Kano kanya ndakubabarira. Ntabwo nzongera. Va mu maso ihute. Oya da. Usanze nari maze kuvugana na sheri wanjye ambwiye akajambo keza. Buriya byagera gusa.